Paki, ibi bintu nibyo. Reba amasaha tugeze. Gitifu ndawe, ba midugudu ndabo. Ibi bintu nibyo pe, papa. Uyu mugitifu twatoye ntabwo ashobotse. Ibyo nibyo, ndabihamije 100%. Tumukure, tujye tumukureho. Ibi bintu uvuze nibyo. Uyu mugitifu twatoye ntabwo ashobotse, tujye tumukureho cyangwa dushake ino ntebe yicara undi muntu aterura mugitifu. Bintu ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ako se papa bizu, ubona njyewe ubugitifu butambera? Bazagutora kandi ubu byashoboka, byaba byiza. Yiyamamaje mwanga kundora. Yego, twakoze amakosa, ariko turi kubona aho twakoreye ikosa, ariko uyu mugitifu ntabwo ashobotse. Nk'uko bakomeje kubivuga, bakaba bahanaguye indirimbo yabo yakozwe n'umuntu witwa Element yari Davis D, bakayanagura ku rubuga, bakaba bavuga yuko ku rubuga kuri YouTube ya Ruga Comedian. Ruga Comedian, yewe muntu ukurikiye iyi video, genda nawe ugere kuri Ruga Comedian, ntusangaho iyi video yaba Davis D. Niyo makuru mfite karo iherereye, ariko Davis D, Element, turagarutse, Element, turagarutse. Puh. Oye, umva apfa basitwara isafuriya gusa Wacyo rata muzehe. Ukureba gutya rero. Reka Muzehe. tete ubwire umugore wawe ko telefone wawe uri kugenda igahinduka igihini cya igihini cy'igiti. Umubwire ko burya katari telefone cari igiti muze. Aya muze, turi kumwe. Navuye mu rugo. Umugore wawe sasa turi kumwe. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Yesu we! Ahantu ndabona. Bande bande, ndakubaza. Ndabona atari ubwa mbere muhanda. Niho nubwo umuryango nkuzi, ndawuzi, ndawuzi, ndawuzi. Uwo si papara. Ewe mbese mugabo we, shaka nze arambura. Mukomere cyane. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Hano ni iwanjye, sinahubatse neza. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Yesu we! Narinzanye ikayi byose nda. Njye ndi umugabo, ndi umugabo. Reka abo bantu batavugara. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Bazabihirwa, ibintu ntibyanyica, mbe nigendera. Salamu alaikum wa alaikum. Amafaranga yawe twayaguhereza saa 10. We reka mbwire. Salamu alaikum wa alaikum. Garuke hano sha. Saa 10 zageze, saa 10 zageze, mumpe amafaranga yanjye. N'ebyiri. Satani ni ibiremwa by'Imana. Kakuvana mu busaza bwawe kuri kumwana muze. Sindabona umwana ufite ikibuno kimeze kuriya. Ubonye afite ikibuno? Ahubwo nakiyemeza niyo namuha n'inka ebyiri, ariko Si ufite amafaranga? Ndayafite. Kurikira icyana muratahana. Turatahana. Muratahana, mukurikira wewe. Cyangwa se akanyuzamo ijisho. Oya, ndakazi enda kora ubu, nanjye niyo gahunda. Ni sawa mwamuze. Mukurikire ndebe ubwo kano kagongo kanjye kakongera gukora. Mukuru kumara muze karere. Tuzabuze ikindi gihe. Sawa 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 sawa. Ayo kansigare nireshetse hano. Amafaranga gara ubushomeri bwaratenda, amafaranga ndamugota. Sawa. Nta ni neza ntari. Uretse gato ndaje nkuvugishe kandi wowe umuntu uri kumpamagarira. Uko muko? Bite? Oh no! Amakuru. Nitetse ko watambutse utatuvugishe kandi waturebaga. Nari ndi kuri phone gatoya. None se sha, ko nakwikundiye. Nakwikundiye ntabwo wanyemera tugasohokana se nkagutembereza ku mashyuza. Ndi rero ntabwo njya nsohoka. Ntabwo ujya usohoka? Oya sha, buriya ni ukuvuga ngo ubundi gusohokana na turiya twana tudafite igiceri, urabona twe twakoze ikofi, njye mfite ibikuyu, uranyumva? Mfite amato mu Kivu, rero ngiye gusohokana nanjye nta kibazo rwose, nta kintu wamburana. Hagize umuntu mbona nsohokanye n'umusaza usohoka. Umusaza? Umusaza ni mu mutwe, gusaza ni mu mutwe kubera ko imyaka ni imibare sha wakana we. Oya, ntiwambona yanseka, ntiwambonana nawe. Statini yo gushizeho. Uri sure? Neza pe. Ariko se ubundi iyi ni statira? Iyi ntago ariyo. Iyi ni stati. Ako se stati nsizeho umugati wanjye kandi akaba atari wowe uriye, uguriwe nawe. Rero ntago ari stati, uretse gatoya. Reka turebe niba ari ikibumba. Meshe amacupa. Z'amasahani man. Byuzi ibintu cyangwa ingigurisha ya televiziyo, ibintu bari bankoreye. Nageze mu rugo nsanga viye yaguze umupanga mwiza mwiza. Nahise ngenda, nahise nibwiriza. Niyo mpamvu burya Byatanje. Shawe nawe uri intege. Nahise nibwiriza kuko ndindayo. Ubu mba ndihese. Nta nubwo mba ngikiri guhumeka. Isiko yari guhita gufungisha na muzi cyangwa ahita anakwica. Ceceka mwa Vera uramuyobewe? Shanda muzi nawe ni Abari umucuyi imbere kabisa. cyane. Ni umucuyi nawe ndamuzi. Nawe reka ndebe ariko suruga. Kwandi kwa Viye yamukandamije mana aremera kunda mu mazi. Ahubwo twe bagumye mu nzu ahubwo bari mu bikemwa. Ndabizi se. Sha wasanga nyamara. Reka dutegereze ntari turebe isuku yemeye kuncumbikira. Ariko umva ibyo bintu, umva mwa. Umva. Mbwira wa mwana we. Warize Uyu munsi ndakubyarutse. Ntabwo nashobora kubana n'umwana umeze nkawe. Vese ubwo ibintu nkoreye. Handebera di ako kanya. Hanyuma namwe all of you mumvira. Yewe. Naringize mbonye umuntu wo kunjumbikira. Ahubwo mbonye yo tujya turaterana inka. What be this? What be this? What be this? Jesus. Out. Si wowe unyoheje se. Hey, Jesus Christ of Nazareth. No, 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 no. Ruga. Wewe ni nani? Ngo ni ibiki? Ariko sho wewe ni nani? Unatoka wapi? Nenda bimenyagara. Unande unasema nini? I do not see speaking is Kinyarwanda. No, no, no. Buriya wasanga ari kumbwira ngo tugende. I do not speak in Kinyarwanda. You in speaking in Zanzibar. Ndumva izi ndimi ziri kuvuga, ubwo uzi neza ko ndi kuzumva. Zanzibar. Ubwo uri kumbwira ngo ndi gushona, uri kubona ndi umukorodoniye. We nini mchakala Afrika ni chomo kile wewe. Alafu wewe, we mbacha. Uyu si wa muruga wo mu Rwanda none siko ndi kubona njye atari kumenya kandi njye ndi kumumenya. Iko mbele matunda koko mani. Wewe iko ni nani? Asubikise Igiswahili ari kuvugara. Mimi naitwa Mwalabu. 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 Iko matunda izambele bikwaye. Iko matunda izambele bikwaye. Aso si buri ibi ngibi batangiye kuvuga. I do know. Koko Majengo is my soldier. No. America is United States. Ini soldier. Ini soldier. Zagushotsa kukugira ngira. Kari gukora waje. Umva G, ye shamani kamuzi yo kanjye kugura imigati ya viye nuko nibyo G. Umva nyine tugihuze mu kaga. Uretse gato ya shaho. Uretse gato G. Mani ntabwo uzi yuko wakintu umuntu agutaye imyotsi ngo umucitse cyakintu. Ntabwo byashoboka we kamanayo. Shamani umutigese mubimbwira mbere mu uzi yuko umuntu akorera ubusa we. Mva peti yangu. Ino bori iba yarambutse inyanja 7. Uzahana ugomba kwishyura nta bintu by'ubuntu biba biri hano. Uzahana ibori ituruka. Venzi man, Venzi wo muri kuntambaza mu nkamaje ariko urabizi. Tugihuze mu kanya kanze nta. Uretse shaka n'uburyo usigira n'umuntu wakintu. Ariko mwe muri se yavuze ngo agiye kugura ngo imigati ngo yakamanayo G. Yagavura so wakintu agasigira umuntu. Nyine kanze mitekereze. Kanze mitekereze. Ugiye hese kandi. Bro, bitekereza uri kugenda mwana ntabwo akamanayo hano wallahi. Ariko urabizi. Ndaze bena nicyo cyazarimbaza. Shaka ujyotamo umuntu ngagaze. Verema 5 wallahi. Oya nabatamuru nuza manu runyeshuri mani. Nabatamuru runyeshuri ruko ahubwo si G. Wagenda ukamubwira ko yataye G tukitamo iyindi. Umva bro kamanze kandaje. Nta kibazo G. Gusa n'ubundi yino mwende nyijyanye hera. Napfa vuga ko ndi kumva ari neza napfa ngendera rizembera irantwara iki. Wayasubizayo tukajya kuyanywa izindi widira. Umva baji. Muzunguru ndi turutemo kabisa. Ino ndi kumva hano hana ari bye. Zaniyo ngende wakintu umuntu atamba. Ino ngende nayo si ngende nayo ndayibatamo wallahi. Kabisa. Ushona se kuba ikintu kigisaza G. Umva waji. Yego twe turabikurikirana ba bro. Mani none reka mwereke. N'ejo uzagaruke tugutema. Yazana mani muzane mani. Enda gutamurira. Muzane nyifungu. None haba hari indi mwana ushaka umuntu utamo wakintu. Hey! You be mumu. Aha. People who have more capacity than Chigadi. Reka mbwire ntuze we. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Barambwiye ngo habagamo ibizimu hagiruza bitamwereka urimo Satani ntabwo ari gushaka. Barihe mbite mbavuna abazimu bamenyere kundera. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. God have mercy upon us. Ngo kino giti ngo nimo bazimu baturukaga mwongere mugaruke Ariko man ntabwo ari watwambura. Shara. Ntabwo watwambura. My brother. Kureho nk'icumi se? Ibi niyo wabyiteye. Reka byirengere. Muga ndabyumva ariko ndakwinginze. Hari abasore bari kunyishyuza bananyica kandi nimba kiri uyu munsi biraba birangiye. Sha uyu munsi ntubakira urabishyura. Uyu munsi nurenga. Yakso ntabwo tuzongera kumubona. Nanjye nshaka ko tuja Denmark, cash zacu tuzijyane. Noneho hari amafaranga sinamenshi, ariko kanya gusa tugomba kukereka ko nta muntu ujya uduheza. Nanjye nibyo nshaka, ko mu kanya saa 9 tubavuga cyangwa duwa dukuye. Ariko ntavamo uvunya akagura arabeshya. Ye muga mufashe rero uyu munsi abacike. Ayo mafaranga uri tayari kuyatanga? Ndi tayari. Ubundi se mfite igitekerezo, waretse gutaha mu rugo ugataha bagiye. Ikibazo, umudamu wanjye yagiye kwa muganga, ashobora kuza akambona kandi sinamenya ngo araza ryari. Muga, ubwo uyu muhe wa muti wo kutagaragara. Kora kora, meneka meneka, mfashe uyu mugabo. Urabona iyi shikarete? Yumva abo bantu baje kukwishyuza, uhita urya uhekenye. Nibahagera bararinda bahava ntawe ukubonye, kandi wowe uraba uri kubareba. Muga, murakoze rwose, ariko turi abantu bakuru. Mfite akabazo, sinakifata ngo nishyure 60,000 umuti ntazi niba ukora. Wagiye gushidikanya ku bakurambere kandi. Si ibyo, nyihanganire gusa unyemerere nagenda nkabanza nkareba ko ukora. Nsanze ukora, kuri ya 60 nakongeraho 40 bikaba 100, mpita nyazana. Muga, aho yaba yemeye kabisa, kandi ndabizi yakubera umukiriya. Sawa, umuti wanjye ukimara kuwukorera uhite wohereza cyangwa uzana amafaranga. Murakoze. Nyakso, wegenda, ndabizi turakora. Hari ubwo yarwaye wagukoreye. Umva Nyaksora, ngiye buri gihe nivura. Ikosha mama turamusigaranye, tuzaza kumugomboza. Nimushake mukice, kuko na Yesu yazize ubusa sha, ntabwo ari ubwa mbere bahora umuntu ubusa. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Kugenda turahura n'undi munsi. Waba uri umujinya guri kunsya. Ibintu byambaye uyu munsi ni isomo mu buzima, iri ni isomo, ndabibonye. Ariko nawe telefone yanjye urayinyishura, nakubwiye ngo dukate amavene yacu, urambwira ngo tunyure uriya muhanda ngo ugiye kureba sisita. Fataho. Uriya musista. Utangiye kumbwira bya bintu byawe, ahubwo mwe mutubyande tuzabashakira tumenye gahunda. Ni wowe utumye byose biba. Mugwe walandika hapa. Ntabwo ari wowe. Yego. Turi kuvuga afande, ndubishira mu byinshi, ntabwo ari wowe turi kuvuga, ahubwo njye ndi kuganira n'uwo mutipe, ariko Uri umujinya. Kubafataho twabafashe. No kudutwara. Utari tubambitse amapingu. Mushiremo imiyaga rwose, mushiremo imiyaga. Buriya mudutwaye mwaba muduhemukiye cyane. Nyine ahantu ho duherereye ni hera, ni kuri 40. Afande, tubabere niba no gufungwa birimo twakemera n'izi ngweto tukazibahereza, ariko Mudutware pe, ewana mwaba muduhemukiye cyane, ibintu mwaba mudukoreye. Mwebwe muntu yisanisha namwe mugasuzugura umuntu. Afande, ndaga. Mwese igihe nyamagaye. Hari ubwo nambara uniform ngi yawe se? Nyamagaye. Muzi ko aka kanya tubatwaye ndo mwazongera kwitegenza, mwamugiye kubijya ku biryo bya leta, mugiye kuyihombya none he. Hari imbungu ringanya. Ariko hari ngo kuyinganya ikigori. Data. Imiyaga. None se niba ari impungure isoho harwo inshuro umusanzu muri leta twababaye. Mbereye ibandi. Sanzwe bagira ibandi sasa. Ariko Kaye kazi. ntabwo ndi ibandi, ahubwo njye ndi umuhinza. Ntabwo urabizi. Kandi bamureka bajya. Bajyanira. Oya, oya, oya. Igitekerezo cyo kubajyana Mutubabarire ntabwo rwose. tukiyumvisha, ahubwo hoya, aba bantu tugiye kubajyana. Things say they want. Reka. Abuzukuru. N'umuriro. Bobe yari rasta. Bobe wari rasta. Bobe yari rasta. Ubonye ukuntu tugitakajemo, ariko nawe ndakwemeye, fata big up umusaza. Mani, umuntu aba agomba kwegera indezi nka ziriya n'icyo Allah agahita arukubita. Umva G, tugwe mu kavumo rero, Ntabwo tujye usigaye kuzinga andi umuntu ingende makuru. sola. Ariko rero G, tujye fata gutama aya no gutya. Mani. Tugurane. Oya peti, tumaze tujye kwitama amafege. Ugomba kunzanira ndi. Rasta ku muhanda. Ni kama abazima n'ibitsibanga. Uzabazana kimuganga. Ntugahenera. Abazima n'ibitsibanga. Uzabazana kimuganga. Yo. Aka gapfizi si kageza no gute? Ushobora gupfizi? Gapfizira. Kangajyane sha, jyane kari amaji yanjye kakagurisha. Simwa. Ifite ibinono ngibyi ngi bagahora. Ko nabisha. Wahenewe rero ngiye kukugurisha. Ariko sha nkwebi. Kikabaga vyatanyumva. Sikuvi yawe yumvishwa atuma ndakugurisha. Kikabaga ngiye kugurisha. Vi yaravuze ngaza gushumba 30. Ngiye kukugurisha 15,000. Njya kwita mama widi. Ariko sha ntabwo nonyweye. Kikabaga hino. Yesu! Ya mafaranga yomboye n'abambuzi barayanyambura. Hey, Jesus Christ of Nazareth.